Byari saa kumi n'ebyiri z'umugoroba hano mu karere ka Nyagatare. Ibyishimo byari byose ku rubyiruko, abamama, abapapa, uwitwa umuyobozi wese yari yabyutse ari hanze bari kuzenguruka umujyi. Ubwo abamotari bari batemye ibyatsi byuzuye kuri moto ari byo bari guheka, bavuga bati meya wacu, meya wacu, meya wacu, ramba ramba, ramba ramba, komeza utuyobore, uzatuyobora, tuzakujya inyuma. Minisitiri w'intebe Dr. Edward Ngirente yagejeje ku bitabiriye inama y'igihugu y'umushyikirano uko uturere twahize imihigo y'umwaka 2021-2022, uko uturere twarushanyijwe mu gushyira mu bikorwa imihigo y'umwaka wa 2021-2022. Muri rusange, Intara y'Iburasirazuba niyo yaje ku mwanya wa mbere n'amanota 79%. Mujyi wa Kigali waje ku mwanya wakane. Ibirori byari ibirori hano mu karere ka Nyagatare ubwo indirimbo yaririmbwaga n'urubyiruko n'abamama n'abapapa n'abayobozi. Turi mu nde turi
naba papa n'abayobozi turi mu ndege abamotari bihaye ishyamba baca ibiti baheka ibibabi byose maze bagenda baririmba ngo Nyagatare Nyagatare imbere cyane Nyagatare ku mihigo turaba mbere Nyagatare dufite umuyobozi mwiza meya wacu meya w'akarere ka Nyagatare mu byishimo byinshi uramubona abayobozi bose bari bahari muri gare ya Nyagatare niho ibirori byizihijwe muri iri joro kuri w'igihugu aragira ati Nyagatare kuba yabaye iya mbere nuko Kanyanga yagabanutse itakiharangwa Kanyanga murayizi ndetse n'impamvu Nyagatare ishobora kuba yabaye iya mbere igomba kuba yaragabanyije Kanyanga nayo yari hari kuko naho yari hari nyinshi cyane je nitwa DJ Clou in Radio Flash Effect on TV Yeah.